kuri 28. Ijambo ry'Imana ryatubwira ngo twari tuvuze ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo ibice 15 umurongo wa 21 tugeze ku wa 28. Yesu arahava ajya mu gihugu cy'i Tiro n'i Sidoni. Umunyakanani kazi aturuka muri icyo gihugu arataka cyane ati, mwami mwene Dawidi mbabarira, umukobwa wanjye atewe na dayimoni cyane. 23, ntiyagira icyo amusubiza. Nuko abigishwa be baramwegera baramwinginga bati, musezerere kuko adutakira inyuma. 24, arabasubiza ati, sinatumiwe abandi keretse intama zazimiye zo mu muryango wa Isirayeli. Nawe araza aramupfukamira aramubwira ati, mwana ntabara. Aramusubiza ati, si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. Nawe ati, ni koko mwana, ariko imbwa nazo zirya ubuvungukira bugwa buvuye ku meza ya ba nyirazo. Maze Yesu aramusubiza ati, mugore, kwizera kwawe ni kwinshi, bikubere uko ushaka. Umukobwa we aherako arakira. Twongere dusome ubutumwa bwiza bwa Mariko ibice 7 n'umurongo wa 24. N'ayo magambo nanone dukomeza gusoma. Arahaguruka arahava ajya mu gihugu cy'i Tiro n'i Sidoni. Yinjira mu nzu adashaka ko hagira ubimenya, ariko ntiyabasha kwihisha. Uwo mwanya umugore ufite umukobwa muto utewe na dayimoni amwumvise araza yikubita imbere y'ibirenge bye. Uwo mugore yari umugirikikazi, ubwoko bwe ni umusiyo rufoinike. Aramwinginga ngo yirukane dayimoni mu mukobwa we. Aramubwira ati, reka abana babanze bahage, kuko atari byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo bijugunyire imba. Nawe aramusubiza ati, ni koko mwana, ariko imbwa zo ziri munsi y'ameza zirya ubuvungukira bw'abana. Aramubwira ati, ubwo uvuze utyo igendere dayimoni avuye mu mukobwa wawe. Asubira mu nzu ye asanga wa mwana aryamye ku buriri dayimoni yamuvuyemo. Amen. Amen. Tunejejwe n'iki gitondo cy'umugisha Imana iduhaye kugira ngo tubashe kubana namwe. Tubanje kwishimira cyane kubana namwe muri iki gitaramo cyo mu Rukerera, cyo muri Nibature, cyo mu masengesho ya mu gitondo. Turabibashimiye cyane. Ubundi kandi tubashimiye ikaze yanyu no kutwakira kwanyu kwiza, ndetse n'uyu mubano tugiye kubana muri uyu mwanya. Imana duhanane umugisha twese. Aya magambo tumaze gusoma cyane cyane nashatse ko tuyaha umutwe uvuga ngo gutungwa n'ubuvungukira buva ku meza ya databuja. Gutungwa n'ubuvungukira buva ku meza ya databuja. Aha twasomye ni mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Natekereje ko muri aya magambo tuganira nk'ingingo zitatu. Ingingo ya mbere turavuga Matayo wari we mu kanya gatoya cyane. Hanyuma tugira incamake y'ubutumwa bwiza bwa Matayo.
hanyuma tuvuganire hejuru y'ikiganiro cya Yesu n'uyu mugore w'umunyakanani kazi. Icya mbere Matayo, iryo zina rya Matayo si iryo zina ryiwe bwite, ariko izina ryiwe bwite yitwa Lawi, ise akaba Alufayo. Uyu mugabo Matayo yari umutoza kori cyangwa umuntu usoresha, kandi abo bantu basoresha Abayuda ntibabakundaga, banabitaga abanyabyaha. Kandi impamvu zatumaga batabakunda ni uko babonaga ko ari bene wabo ariko bagakorera leta y'Abaroma. Kubera iyo mpamvu ntibabakundaga, bakabona kuko ari abanyabyaha. Uyu mugabo Matayo rero niwo murimo yakoraga. Ariko Yesu umunsi umwe aje asangaho Matayo akorera, haraho bivuga ngo yari ari muri biro yiwe. Yesu ngo arahamusanga aramubwira ngo nkurikira. Igitangaje ni uko Matayo atigeze azuyaza, ariko Matayo ako kanya ahita akurikira Yesu. Amaze gukurikira Yesu, Yesu amuhindura umwe mu ntumwa ze. Dusanga ndetse no ku rutonde rw'intumwa Matayo akunze kuboneka ku rutonde rwa karindwi cyangwa rw'umunani, bikurikiranye n'uko umuvugabutumwa yamwanditse, yaba ari Luka, yaba ari Marko, yaba ari Matayo, akaba ku rutonde rwa karindwi cyangwa urutonde rwa munani muri ba bigishwa ba Yesu icumi na babiri cyangwa za ntumwa. Noneho rero Matayo yandika ubutumwa bwiza bwe, bwitwa nyine ubutumwa bwiza bwa Matayo. Hari abavuga ngo iryo zina rya Matayo ngo ni Yesu wari mu isi. Niba ibyo ni byiza, kandi niba ari n'undi wari mu isi, ariko nyine turumva ari Matayo. Matayo yandika ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo nk'uko tubisoma. Mu ncamake ndavuga ibyo Matayo yashakaga kwandika. Matayo yari agendereye kwandikira bene wabo b'Abayahudi ngo ababwire kuko Yesu ari umwami. Amen. Abemeze kuko Yesu ari umwami. Noneho muri ubu butumwa bwiza bwa Matayo dusanga uhereye ku gice cya mbere ukageza ku gice cya kane. Igice cya mbere kitwereka urutonde rw'ibisekuruza by'umwami. Nicyo cyatumye amutangirira ngo akomoka muri Dawidi, akongera akamushyiraho na Abrahamu kugira ngo ahamirize Abayuda kuko uwo muntu ari umuntu w'Umuyuda ukomoka muri bo. Mu gice cya kabiri tubona kuvuka kwe, mu gice cya gatatu tukahabona uwa integuza ye, mu gice cya kane tukabona ubuzima bwe no gutangira imirimo k'umwami. Muri iyi ncamake nashatse cyane kwibanda hejuru y'uko Matayo avuga Yesu ko ari umwami. Niyo mpamvu mugenda mwumva duhaye tuvuga umwami, tuvuga umwami. Nari mvuze ngo uhereye mu gice cya mbere ukageza mu gice cya kane tuba duhaye twumva Matayo atubwira urutonde rw'ibisekuruza by'umwami, kuvuka kwe, gukura kwe, ndetse no gutangira gukora imirimo ye. Igice cya gatanu tukageza ku gice cya karindwi Matayo yandika amategeko agenga ubwami bushya, avuga n'imiterere y'abantu bakwiriye kuba muri ubwo bwami, uko bakwiriye kwifata. Mu gice cya munani ukageza mu gice cya cumi na kabiri tubona ubutware cyangwa se ubushobozi bw'umwami, tuvuge autorite y'umwami, ubutware bw'umwami n'ubushobozi bw'umwami. Tubisanga mu gice cya munani ukageza mu gice cya cumi na kabiri. Igice cya cumi na gatatu cy'ubutumwa bwiza bwa Matayo kitubwira ubwiru bw'ubwami cyangwa imigani y'ubwami, uhereye muri kino gihe cyacu ukazageza n'iteka. Iyo ni imigani y'ubwami bw'ubwami bwa Kristo. Igice cya cumi na kane ukageza ku bice makumyabiri na bitatu
bigenda bitubwira imirimo y'umwami ariko kandi umwami umaze kwangwa nabi umwami umaze kwangwa nabi ariko nanone arakomeza arakora mu gice cya 14 ukazageza mu bice 23 muribuka neza kuko mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere n'umurongo wa 12 haravuga ngo yaje mube ariko ngo abenji bamwemeye ngo nyamara abamwemeye yabahaye ububasha bwo kuba abana b'Imana Imana ishimwe kuko twebwe abemeye Kristo Yesu twahawe ubushobozi twahawe imbaraga zindura zitwemeza kuko turi abana b'Imana haraho Paulo yigeze avuga mu Baroma aravuga ngo nicyo cyatumye iduha n'umwuka w'umwana wayo ngo uje utakira mu ufatanya n'imitima yacu agataka kavuga ngo Abba Data ahamya yuko by'ukuri turi abana b'Imana imitima yacu ihamanya n'umwuka w'Imana ituma duhagarara imbere y'Imana tugateta nk'abana b'Imana niho narivuze ngo abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana mu gice cya 24 ukagaza kuri 25 n'ubuhanuzi bw'umwami ahanura ku kugaruka kwe kwa kabiri Yesu aha yaganira n'abigishwa biwe abahanurira ibizaba inyuma yabo akabona kugaruka ubu ngubu abantu bamaze gucika intege abantu bamaze kubona kuko ahari Yesu atazagaruka ariko reka mbabwire ngo byatinda byatebuka Yesu azagaruka kandi nagaruka tuzimana nawe ingoma haraho umuhanuzi Habakuki yavuze ngo amasezerano y'Imana aratinda ngo ari kuyategereze uyahanga amaso ngo icyo atazakora ntabwo azahera ati gusohoraho Imana izayasohoza byanga byakunda Imana izayasohoza amasezerano rero yo kugaruka kwa Yesu azasohora nk'uko yo kuvuka kwiwe nawe yasohoye byatwaye igihe kirekire cyane abantu barimo bavuga hejuru yo kuvuka kwa Yesu abantu barategereza imyaka icanamo ariko kuko Imana ijambo yavuze ikarikura mu kanwa kayo ntabwo rihera Imana irarisohoza ijambo ry'Imana ryatubwira ngo Imana si umuntu ngo ibeshye kandi ngo Imana si umuntu ngo yicuze ngo avuga ati ibyo navuze narahubuse none sinkibisohoje ariko iby'Imana yavuze no kubikora izabikora kandi no kubisohoza izabisohoza tumye nibuka umuvandimwe watubanjirije yavuze ndagira ngo nukurikira uherutse yatuganirije hejuru yo kugaruka kwa Yesu biranezeza cyane kandi ndanezerwa ubu ngubu abantu benshi habe no kwigishirwa jambo birasa nkaho bimaze kugorana ndetse n'abandi bagasigara bavuga ngo bimeze nyine nk'abirya byo kugaruka kwa Yesu ni ukuvuga ngo baranamutse barasa nkaho batagitegereje ariko abahaye banumva muri iki gitondo mwizere kuko Yesu azagaruka ubwo yasohoje ririya sezerano ryo kuvuka kwe n'iryo kugaruka kwiwe nta kizaribuza azarisohoza kuko ni Imana yabivuze kandi iyo Mana yabivuze ntibasha kubeshya nari mvuze ngo ubu abantu barasa nk'abunamutse n'abanamutse ku byo kugaruka kwa Yesu bakabona yuko bitazasohora ariko nari mbabwiye ngo kuko Yesu yasohoje ijambo ryo kuvuka kwe niko azasohoza n'iryo kugaruka kwe imyaka icanemo abahaye babivuga dusaze abandi bazavuke nabo basaze ariko Yesu azagaruka kandi tugumane ibyo byiringiro nk'abana b'Imana aho nari mvuze ngo ibyo tubisanga mu butumwa bwiza bwa Matayo 24 ukageza kuri 25 ibice 26 ukageza ku bice 28 ni ugupfa k'umwami gupfa k'umwami no guhambwa kwe ndetse no kuzuka k'umwami mu ipfa rye Yesu yapfuye ari umwami uribuka neza kuko Pilato yamubajije ngo ese uri umwami w'Abayuda Yesu aravugira ngo wakabimenye
Amen. Kandi icyo nicyo navukiye. Yavukiye iki? Yavukiye kuba umwami. Afara umwami. Ndetse na Pilato amumanitse hejuru y'umusaraba. Yandika hejuru y'umusaraba aravuga ngo uyu ni umwami w'Abayuda. Abayuda baramubwira ngo andika kuko yajyaga yiyita umwami. Arababwira ngo icyo nanditse nabyanditse nu Yesu ni umwami w'Abayuda. Haleluya. Ntawashobora guhindura iryo jambo kuko Yesu yaje ari umwami. Afa ari umwami, ahambwa ari umwami, azuka ari umwami. Azamuka mu ijuru ari umwami. Twari tuvuze ngo iyo niyo ncamake y'ubutumwa bwiza bwa Matayo. Buvuga kuko Yesu Kristo ari iki? Yesu Kristo ari umwami. Tujyaga kuri rya jambo ryacu twaganiriye ry'ikiganiro cya Yesu n'umugore w'umunyamahanga, umugore w'umunyakananikazi. Bibiliya iratubwiye ngo Yesu yari avuye i Galilaya. Kandi mu mikorere ya Yesu yakoreye ahantu wagira ngo kuri hatatu. Yakoreye i Galilaya, niho yari afite icyicaro kiwe, cyane cyane hariya i Kapernaumu. I Kapernaumu yarahatinze cyane, ni naho hari ibiro yiwe, niho hari ku cyicaro, nubwo yagendaga kubita hirya no hino, ariko yagarukaga i Kapernaumu. Kandi Kapernaumu ni iruhande rw'inyanja y'i Galilaya. Noneho mu ibwiriza ry'ubutumwa bwe, hano ho turasomye ngo noneho ava i Galilaya ajya mu nkengero z'i Tiro n'i Sidoni. Yari agiye kwinjira ku mipaka y'abandi. Aho ngaho niho yakoreye i Foyinike n'i Dekapoli ndetse n'i Kayisariya ya Filipo. Yesu ngo ajyayo agiye kwiherera n'abigishwa be, kuko abantu bari babaye benshi cyane, hakaba habura n'umwanya wo gufatana amafunguro. Ajyana n'abigishwa be, bibwira yuko bagiye kujya ahantu biherera. Ariko abantu babyumvise nabo barabakurikira. Yesu ngo ajye kwitera hejuru abona abantu babaye benshi. Ariko ngo igihe bakira aho, haza umugore w'umunyakananikazi, umwana wiwe atewe na dayimoni. Noneho ngo araza aza inyuma ya Yesu arataka. Muri kwa gutaka hari ibintu bitangaje cyane. Hari n'amasomo akomeye dushobora gukura muri iki kiganiro cya Yesu n'uyu mugore w'umunyakananikazi. Ngo arataka cyane, ariko muri uko gutaka amenya Yesu uwo ari we. Aravuga ngo mwami, mwumva aho hantu neza, arataka ngo mwami. Twibuka yuko twari ko tuvuga yuko ubutumwa bwiza bwa Matayo buvuga hejuru y'ubwami bwa Kristo. Noneho uyu mugore ni umugore w'umunyamahanga, ntabwo ari umuyuda. Ariko nawe mu gutaka kwiwe ahishurirwa yuko Yesu ari umwami. Amen. Kandi noneho si umwami w'Abayuda gusa, ariko ni n'umwami w'abanyamahanga. Yesu ni umwami w'ubuzima bwacu. Mureke tumwimike mu mitima yacu, yime. Ibindi byose bitamunezeza ndabifuriza ngo bisenywe, ariko Yesu ni mu mitima yacu nk'umwami. Uyu mugore ngo arataka, aramuhamagara ati mwami. Yongeraho indi ntambwe ya kabiri, aravuga ngo mwene Dawidi. Mwene Dawidi, iryo ntabwo ari izina ry'umuntu, ariko ni izina rya cyami. Kuko murabyibuka neza mu gitabo cy'umuhanuzi Samweli wa kabiri ibice birindwi, Imana yasezeranyije Dawidi, imubwira yuko ingoma yiwe itazavaho, inamusezeranya yuko mu rubyaro rwiwe izamuha umwami uzaba ku ngoma ya Dawidi iteka ryose. Kubera iyo mpamvu izina rya mwene Dawidi ni izina rya cyami. Reka mbahe urugero. Ni izina rya cyami nk'uko Farawo wo muri Egiputa yaje agapfa bakimikundi Farawo. Muribuka neza mu gihe cya Yosefu ngo hima undi mwami utigeze amenya Yosefu, ariko nawe bamwita Farawo. Ni ukuvuga kuko izina rya Farawo si izina ry'umuntu, ariko ni izina ry'ubwami. Noneho rero naha mu izina rya Dawidi
mwene Dawidi ni izina rya cyami rya Dawidi. Iri jambo mwene Dawidi rigaruka inshuro zirindwi mu butumwa bwiza bwa Matayo. Rigarukamo inshuro zirindwi. Inshuro zibiri zavuzwe n'impumyi. Impumyi zirataka ziri ku nzira zumvise kuko Yesu aha yatambuka, zirataka ziravuga ngo mwene Dawidi mbabarira. Amen. Zirongera zirataka ngo mwene Dawidi tugirire imbabazi. Yesu ngo arahindukira akizampumye, impumye zirahumuka. Mwene Dawidi, izina ry'icyami, ubwami bufite imbaraga, ubwami bufite ubutware, ubwami bufite ubushobozi bwo kwirukana n'abadayimoni bagahunga. Amen. Mwene Dawidi mbabarira. Uyu mugore nawe ngo arataka aravuga ngo mwene Dawidi mbabarira. Igitangaje ni iki ngiki? Nuko ngo uwo mugore avuze gutyo, Yesu ngo aricecekera. Nta jambo yigeze amusubiza, ariko Yesu araceceka. Reka mbabwire bavandimwe bakundwa muri Kristo Yesu muri iki gitondo, mbabwire ngo nusenga ukabona birasa nk'aho Yesu yacecetse, humura, ariko arakuremera ibisubizo bitangaje. Muri uko guceceka kwe hari ibisubizo aha yakuremera. Hari umugabo wavuze ngo kuvuga tuburana ngo bigira ipursa mirongo itatu zo gukemura ikibazo, ngo ariko guceceka kugira ipursa mirongo inani zo gukemura ibibazo. Amen. Hano twasomye ngo Yesu araceceka. Mwibuke n'umunsi bamuzaniraga wa mugore bari bafashe asambana, bamuzaniye Yesu ngo bamumugeze iruhande, noneho ngo baramubwira ngo bamufate. Yesu ngo arunama ngo yandika hasi, nta jambo yavuze, ngo arongera arunamuka, ngo arababwira ngo udafite icyaha abari bubanze kumutera ibuye. Ngo arongera arunama, noneho ngo babantu basohoka urusorongo ngo ajye kwitera hejuru, asanga niwe gusa usigaranye na wa mugore. Ngo aramubaza ngo ese mugore abarezi bawe bari he? Ati simbizi. Yesu aramubwira ngo nta rubanza baguciriye, nanjye nta rwunguciriye. Ariko suko Yesu akunze icyaha cy'uyu mugore, ariko Yesu akunda abanyabyaha ngo bakizwe, hanyuma yaguha azabona ubugingo buhoraho. No kuri uyu mugore w'umunyakanani kazi Yesu aramubwira ngo abigishwa baramubwira bati mwana musezerere, dore ariko aradusakuriza inyuma. Reka ngubwire muri iki gitondo muvandimwe, we kwita ku majwi asakuza ariko ni Yesu gusa. Ijambo ry'Imana ryatubwira ngo mutumbira Yesu wenyine, niwe banze ryo kwizera kandi niwe uzagusohoza. Ikibazo cyawe ufite we kukibwira abandi bantu cyane ngo bari bo uhaka cyane, ariko reba Yesu. Reba Yesu wenyine. Uyu mudamu nubwo abigishwa bavuze ngo ariko aradusakuriza inyuma, none musezerere, Yesu ngo asubiza abigishwa ngo arababwira ngo ntabwo natumwe kuza gushaka abandi keretse intama zazimiye zo mu bwoko bwa Isirayeli. Mwumve, icyo ni ikiganiro cya mbere umugore yatatse kandi atakamubwira ngo mwami mwene Dawidi. Yesu ngo araceceka, abigishwa baravuga ngo namusezerere, ariko Yesu ntiyamusezereye. Yesu yivugira gusa ibindi, aravuga ngo sinaje gushaka izindi ntama keretse intama zazimiye zo muri Isirayeli. Hanyuma ngo wa mugore arongera araza ngo aramupfukamira, aramubwira ngo mwami mbabarira. Ariko mwumve aho hantu, mwumve kwihangana k'uwo mugore. Yesu yacecetse, Yesu yatuje, Yesu ntiyagize icyo amubwira, ntanamubwiye ngo nzagutabara. Ariko wa mugore ntiyacika intege. Haleluya. We gucika intege muvandimwe, mu bibazo ufite uhaye ubwira Yesu, we gucika intege, komeza umubwire. Hari abantu ubu ngubu barambiwe no gusenga, aravuga ngo ese aho twasengeye ngo nimba Imana yarumvise yarumvise, ngo kandi niba itaranumvise ngo nanone ntiyumvise, wirambirwa. Imana ntabwo ariho ubuhubu, ariko ahubwo ni ukubyitondera. Ngo wa mudamu agira ate, araza aramupfukamira, noneho akoze iki? Akora kwihangana, arongera yicisha bugufi apfukamira umwana. Yesu ngo aravuga, avuze ijambo naryo yavuze ntabwo ryari ryiza kuri uyu mugore. Aramubwira ngo si byiza
ngo gufata ibyo kurya by'abana hano muri bibiliya zacu haravuga ngo bijugunyire imbwa ariko muri bibiliya y'igifaransa haravuga ngo si byiza ngo gufata ibyo kurya by'abana ngo bijugunyire ibibwana ubijugunyire ibibwana kuko ga n'umwana yari kwatakira noneho mu muco w'abayuda bitaga abanyamahanga yuko ari imbwa n'abana babo n'ibibwana ariko noneho aramubwira ngo si byiza gufata ibyo kurya by'abana ngo ubijugunyire ibibwana nk'uko igitangaje cyane kuri uyu mugore ntiyavuze ati ubwo ni isimbwa ariko aramubwira ngo ngo yego databuja mwumve namwe arabyemeye ngo yego databuja ngo ariko n'imbwa nazo ngo zijya zirya ubuvungukira buvuye ku meza y'abashinzwe banasifa ngira ngo ryajwi kandi ryongeye kugaruka icyaduha murakumva neza sante icyaduha tukagira umutima wihangana nk'ubu uyu mudamu yari yihanganye agezeho abwira Yesu ngo yego databuja arasa n'uwemeye ati ibyo uvuga ni ukuri ariko aramubwira ngo nyamara ngo n'imbwa nazo zitunzwe n'ubuvungukira buva ku meza yabashwe ijambo rya gatatu Yesu yamubwiye Yesu aramubwira ngo mukore yari yabanje mbere kuvuga ngo si byiza ko ibyo kurya by'abana bihabwa imbwa ariko noneho hano amubwiye amubwirana icyubahiro aramubwira ngo mugore kwizera kwawe ni kwinshi amen ngo bikubere uko ushaka bibiliya iravuga ngo muri ako kanya umukobwa wa wa mugore aba mugore amen hari amasomo atanu dushobora gukura muri iki kiganiro cya Yesu n'uyu mugore w'umunyakananikazi icyigisho cya mbere kitwereka kuko uyu mugore yabaye umunyabwenge ahishurirwa kumenya yuko Yesu ari umwami muribuka neza na wa mwanya na Petero nawe Yesu yababazaga ngo ese abantu bajya banyita nde abantu banyita nde baramubwira ngo bajya bavuga ngo uri Yohana abandi ngo uri Yeremiya abandi ngo uri Eliya abandi ngo uri umwe wo mu bahanuzi arababwira ati mwebwe se munyita bande Petero ngo aravuga ati uri Kristo umwana w'Imana iryo zina Kristo ni ukuvuga ngo Petero yari ahamije ngo Yesu ni umwana aramubwira ngo uri Kristo ukongera ukaba n'umwana w'Imana ihoraho Yesu aramureba ngo aramubwira ngo si inyama n'amaraso byaguhishuriye kumenya ibyo ngibyo ariko ngo ni data wo mu ijuru ubiguhishuriye kumenya Yesu si ubuhanga kumenya Yesu si ubundi bwenge dukomora ahandi ariko kumenya Yesu ni ihishurirwa riva mu ijuru riduhishurira tukamumenya uwo ari we hanyuma yabwo natwe ibyo dukeneye n'ibyo tumusaba akabiduhera ubuntu kuko twamaze kumumenya uwo ari we uyu mugore aramubwira ngo mwami mwene Dawidi mbabarira icyigisho cya mbere cyari kitubwiye iki cyari kivuze hejuru y'ubwenge izo ni inyigisho twasubiramo buri nyigisho ukwayo icya kabiri ni uguca bugufi k'uyu mugore erega ahantu hari ubwenge habamo no guca bugufi ijambo ry'imana rijya ritubwira ngo kwitirirwa ngo kujya kubanziriza icyubahiro ariko ngo naho kwishyira hejuru ngo kubanziriza kurimbuka abantu iyo batazi kwicisha bugufi nta n'icyubahiro babona ariko mu bwami bw'imana ubwami bw'imana bugizwe no kwicisha bugufi kandi iyo abantu bicisha bugufi imana yaravuze ngo izabazamura ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye ariko iyo abantu bizamura abantu iyo bizamura imana irabamanura ikabacisha bugufi ikabamanura ikabashyira hasi ariko abicishije bugufi imana ibagirira ubuntu ibaha icyubahiro uyu mugore ngo icyo yasabaga aragihabwa hari irindi jambo twavuze ngo harimo kwicisha bugufi hakabamo no kwihangana
murabona ukuntu uyu mudamu yihanganiye ibibazo byose yihanganiye habe na kurya bigishwa bavuga ngo ariko aradusapuriza inyuma ariko arihangana aratuza arihangana ikindi twavuze kwizera k'uyu mugore ko kwari kwinshi na Yesu bwiwe wenyine yaragushimye aravuga ngo mugore kwizera kwawe ni kwinshi ngo none ubwo bimeze bityo bikubere uko ushaka amen murumva amaboko asingira ubuvungukira buva ku meza ya databuza niki ni ukwizera kwacu ngiye gusoza mbabwira mu rwandiko rw'abaheburayo haratubwira ngo ntibishoboka ko udafite uko kwizera nezeza imana ariko kwizera niko kujya kuzamuka kugasingira turabwita ubuvungukira kuko ariko uyu mugore yavuze nimujya kubisomaho muri icyo gice mukagera no ku murongo wa 30 ndagira ngo naho haravuga ngo basigaza ubuvungukira ngo barabuteranya bwuzura intonga zirindwi ubuvungukira ni ukuvuga ngo mu masezerano y'imana twebwe ntitwari tuyakwiriye kuko twari abanyamahanga ariko turyaho ubuvungukira bw'ayo masezerano ayo masezerano yari ay'abayuda nibo bari bayagenewe ariko natwe twariye kuri ubwo bufungukira reka mbikoreshe mu rundi rurimi twanyoye ku mashereka y'abana b'abayuda ayo bari bakwiriye konka kubwo ubuntu bw'imana tubonera muri kristo yesu natwe twonse kuri ayo mashereka muba ijambo ry'imana riratubwira ngo kera ntimwari ubwoko ndetse ahandi ho hakavuga ngo kera ntimwari mufite imana rurema mwari mu isi mutagira imana rurema ngo ariko noneho kubw'uyu mwanya mwigijwe hafi kubw'amaraso ya kristo yesu ubwo ni bo batumye duhinduka kuba abana b'imana ni bo batumye tuba baragwa ni bo batumye tuba bo turi bo none igihaye gituma nganira namwe umwanya umwe muvuga ngo pasiteri ntabwo nari mbikwiye kuko umuryango wanjye ntabwo wari ukwiriye kumbwira pasiteri ariko kubwo ubuntu bubonerwa muri kirisito umwana kubwo urukundo rwiwe rutangaje twahindutse abo turi bo none igituma muririmba none igituma muvuze imbundu none igituma mwitera hejuru none nuko muri abahanga bacu ariko nuko hari ikintu yesu yakoze ku bwacu kubera iyo mpamvu byatumiye umugore amuhamya neza aravuga ngo mwene dawidi mbabarira yesu aramwumva aramubwira ngo bikubere uko kwizera kwawe kungana haleluya ngiye gusoza mbabwira ngo uko kwizera kwawe kungana muri iki gitondo reka uzamure usingire imigisha y'uwiteka reka nongere mbabwire ngo kwizera ni ukuboko kwakira imigisha imana itugeneye kuri ubwo muri iki gitondo mwakire imigisha yesu yabageneye mwakire ubuvungukira buva ku meza ya databuja kandi ku meza ya databuja hari ibyiza byinshi hari ibidutunga byinshi kandi bitunga bya buri munsi ubwo buvungukira tubufite buri munsi kibujya bukama uhoraho iteka ryose buri gitondo turabyuka tukabona ubwo buvungukira buri mugoroba turatoragura ubwo buvungukira buri munsi turabubona kuko yesu aradutegereje kugira ngo tuzamure kwizera kwacu amaze kwizera usingire ubwo buvungukira imana itugeneye imana ibafashe abavandimwe kandi imana ibagirire neza turashoje reka dusenge imana mwami yesu tugushimiye urukundo rwawe rutangaje rurya umugaragu wawe umwe yaririmbye aravuga ngo urukundo rwawe rurakomeye ni nk'urupfu ngo ntibyarugondeka n'inkimva ibirimo ibyaro ngo nibirimo iby'umuriro wa yaho ngo nicyo gituma n'inzuzi n'imigezi n'inyanja nubwo ngo zatemba ntizarengera urwo rukundo oh haleluya shimwa yesu wadukunze bitangaje shimwa we wadukunze turi abanyabyaha ushimwe bo badukunze turi abanyentege nkeya iri ni ijambo ryawe tuvuze ariko rihamirisha ibimenyetso n'ibitangaza
kugira ngo ijambo ryawe ribe rifite ubugenzuzi mu mitima y'abantu kandi ribe rigwiriye mu mitima y'abavandimwe batwumvise muri iki gitondo. Urakoze mwami kutwumva kandi urakoze kubw'ibyiza byinshi ududuteguriye kandi urakoze kuko ari wowe unatuzamurira nuko kwizera nako kukazamuka nka kurya bigishwa bawe batubwiye ngo twongerere uko kwizera ukutwongerere muri iki gitondo kugira ngo tubashe gusingira imigisha baduteguriye tubisabye twizeye kuko bidukoreye ni mu izina ry'umukunzi wacu Yesu Kristo. Amen. Amen.